urumva byoroshye Pipi reka ntabikaze biri ese ubwiye abari wowe akaba nsanga na base ni ibintu n'indi Pipi akose kamasa umuntu waje ahangaha agatangira kwifatishwa ku mukobwa wanjye karinda gutuma musohora ariko ubundi biriya bintu ayitangiye guheheta umukobwa wanjye ariko niba ari nabyo biriya nabiheraho mbasha kumumutega ariko se ko ndi kwivugisha gutya ko mbona ubundi uwo mukobwa wanjye nshaka kumutega mbona byahindutse ubundi byaba byaragenze gute se yaba yaramenye ukuri ko nabonye yari ari kumwe na musaza we kandi bavugana ibintu wagira ngo ni ibanga Niki Karabe Endana Charan mukobwa wanjye ko mbona muri iyi minsi wahindutse nyanganira ariko ntabwo ndi umukobwa wawe ndi inshuti y'umuryango ngo ya ibyo numvise nibyo ni wowe ubivuze none si byo ninde wabikubwiye kandi umwana wa ninde muntu wakuhaye ayo mabwire rwose kandi koko ninde waje kuduteranya papa ibyo birahagije kuba ndi inshuti y'umuryango kandi tubanye neza papa tubanye neza kuba ndi inshuti y'umuryango ndanabikunda ese azi ko amakuru ntazayamenye yarayampishe ariko nayamenye ABCD gusa waramemukiye umbwiza ukuri kare kose n'ikituma utajya utoza imyaka 18 ikabishize ntacyo nzakimenya twishimiye kongera kwakira hano mu rugo rero kwishima oya kwakira kugwa karibu karibu welcome yego bienvenue en français c'est ni karibu ok asante kabisa ariko uko nafreshiriwa ndazihorana igisobanuro cy'umugore kabisa lakini buriya yule gaju bana yule gaju nawe yari smart like nkawe so but even yari muto yari muto emuru muna wawe ariko kabisa nawe kabisa yabona gari smart always niyo ndwara tutwara twiyitaho cyane kabisa umuryango wanyu kabisa ntago yisanzwe ariko kabisa nange njanezerwa no kandi hano nanakwegera kabisa twagwaye kare mu rugo n'ubundi cyare wisanzura kwisanzura gusanza ugira liberté mu rugo iwacu mu Kinyarwanda ne eure kwisanzura ni mu Kinyarwanda okay kabisa ni byiza ariko wambaye na Chanete nziza ndaheba ngerega ndigisobanuro cy'umugore niko nakubwiye kabisa wagira ngo wagira ngo ngizo zituruka Lubumbashi cyangwa na Brazzaville oya kazi tumiza ariko na kabisa imitako ya bwiza kabisa urayoboye ndayoboye ndigisobanuro cy'umugore meze utese bana mize neza mize fresh ndabibona umeze neza ngeze mu rugo nyitanekana kabisa
gusa hari ikintu kimwe ndikubura Yaburikize. ndabura ebana Bana kabisa tonto ngiye nkunda ebana umutima wawe uri kubana cyane. Kabisa sasa ni mimi niko tonto Oya. Urasa no kuba uri tonto gusa. Kabisa Mbona nta kinyabupfura urimo kubatoza. Kinyabifura kinyabifura gufura discipline uyavuze gutoza coach to coach ntago mbona na discipline batoreza coachinga yego evuze urasuzugura ko okay ntago mbikunda ariko ntabahari ngi nabumvise ijwi ryabo ryumvira kure nabahari pe ko sababu gani unyuma yabaje nawe bakumva babaje subize ko bahita baza let me call them reka mbahamagara ntago bahari guhamagara to call guhamagara guhamagara reka mbahamagara acha ntago baza ko ntago bahari nge nabumvishe kabisa we nabatumye ese nuko ikibazo nuko ngiwenza mfite amarangamutima kubana gusa oya ibyo tubyore nakubwiraga ibindi ku mutima gusa ariko ntago nuko abana badahari babaje bakagusuhuza okay ubwo nyine kabisa ubwo muhuye muri mudu ubutahuza habasanga naye kizere oya barazaba umufitiye ubungubu ntabahari kuko nyine reka nke mubahamagara sasa yaba ku telefone yabaye ku munwa bahamagare nta kibazo niba wumva utabyize muto ya Joy kwanza reka muhamagara namumvaga mu kikali Joy ekikobwa ni wumva kwa bisa Joy come to me baby ngwino ndamutse ubwo yagarutse wenda ariko ntabwo yarahari kwa sababu nayo muza yashobora kuba hari muhamagara nawe ntago naho hari muhoza bari bagiye nawe mami kubera iki ko sababu gani ntabwo ari kunyizera yewe bari kimani kunda abagabo mbega ikiremwa we none se mwana kutambwiye ko ufite sister wawe yewe uziko muhobeye ngumva ubwonko n'utunyangingo nk'ibihumbi 400 bimvuyemo ariko ni mwiza we mbega afite na nyasha ni sister wawe kose bro ntujye uhinduka imibare 10 ngomba kuyimanuka turi ku ishuri ikintu cyakubaga mu kanwa n'abakobwa aho tugenda hose mu kanwa n'abakobwa nta nubwo ushobora gufata umunota umwe gutekereza ku bintu byawe n'abakobwa birane byahahise ese ujye utekereza kuri diplome yawe ese undi abonye akazi ibyo mani ibyo nta ibyo mva icyo mwibwiriraho sibyo uramu baby ndashaka nambaye nyine tu ibindi ni mbega yo niyo support nge ngwisabiye kabisa ubundi ibindi ubindekere ariko ni mwiza bwe akose ikibazo afite akadanga kawe nyumva ufashe umunota umwe ukitekerezaho ugatekereza ku bintu byawe ukabiha umurongo ubu ngiye tuvugana twasoje kwiga nabonye akazi urumva nkora muri company imwe muzikome muri iki gihugu ariko wowe nukwirwa ugenda ureba abakobwa gutyo gusa nyashi zaragutwaye nta kindi kintu utekereza sawa bwenge we sawa none se buri muntu wese agira ibimukorera nawe ukorerwa na nyashi ukorerwa na turatuda tw'abakobwa bavuga ndashaka nambaye imana ahubwo muri zero phone yanjye nkaragutwe ubinkorere umva rero nkubwire Eric urabizi uri inshuti yanjye kuba naraje muri zikaretsiye hano kwa sister wanjye nkamenya ko utuye naha nkagutumira ngo uze tuganire nk'abantu twiganye ntabwo nagutumiye kuza kwirebeshwa mushiki wanjye niyo mpamvu ariko niyo mpamvu usigaye urya nk'uwicariye umwobo ndi kubona uzi byawe bamaye ntari binyiheri ibyo nimba ntafite indaririmo ese ndeka nkubaza umukobwa akomeje kuvuga reka nkubwire ibisubizo bikuye uravuze ngo afite ngo sheri we ngo yitwa nde witwa Keve wibogari man wibogari ufite n'akazi ureke wirirwa ugenda muri nyashe z'abakobwa nta kindi kintu wananiwe gushaka akazi diplome iricaye ufite undi man nkawe ari binyine mwana buriya reka nusubize ko no kurya imwe ari icyaha ubu ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga ntikiniragata oya ushatse kuvuga iki genzura amagambo yawe ariko rero nawe mwumva bigoranye kubura inshuti n'umuntu ntabwo avuze kumwinjirira mushiki wanjye ntago ariyo njye muri kuvuga uvuga witonze batagira ngo naje kukwishyuza mwana ndi kunyishyuza se ngo mideni wowe ugira icyo unguriza
ubwo inkoko iri iwawe ngo ishabundi umukara dawe. ubwo uri umukara ndi inkoko mbese Eh, shawe ntakwicyonye mu masaka nashiduka nari mwese gemo so kugenda ubwinde tuzavugana naho kuri phone twigendere shareka kuntwara mbobo sha wa muturage we. Uri kugira ngo ngende nura mu baby ntamusezeye mani. ariko reka nkubaze Ahubwo si buretse mbere yuko kubwivuga ibyo byose utambwira icyo wamumagariye ngo nze nkurebe. umva ari ikintu naguhamagariye muri uru rugo naguhamagaye ngo uze tuganire hari ahantu nabonye bari gutanga akazi ugenda urebe ukuntu wakivana mu bushomeri nawe urebe ko wabonamo akazi ariko ibyo naguhamagaye ntabwo ari byo urimo uri mu bakobwa undi ujye witekerezaho n'umunota None se ako kazi ni ayo mafaranga ni nyabona nzayamazike. Irega ugomba gushaka nyine kiremwa kugira ngo baby ese kumbona washyizemo ikirometero hano wagira ngo bijyane bite come on igera nyine baby uragira ngo inda zongere zize zinkubita zinikabura Come siko n'ubwo ndi closer. kwicara nikandagira buretse ase shiri ni ibikino n'ubigize ese ubundi uriya n'induzi abantu barimo baraganira akaza avuga isindura aza asanga abantu barimo baraganira abitura hejuru ubundi biberega nta bintu biremereye birimo hano wallahi nta bikaze birimo uriya mukobwa yajyaga amfasha amasuku muri weekend urabizi ntabwo ibintu byo kumesa iki n'iki simbikunda yego n'akazi ntabwo kaba kabinyemerera n'ishuri rero ntabwo ari buri gihe yajyaga aza akamfasha amasuku byari ibyo ngibyo so leave it none buri twese none ko nuba ari weekend se akaba atari hano ngo agufashe asije ufite ibibazo byinshi cyane oya nsubiza erega ibyo birana nawe warabibonye ntabwo natuma agaruka nese mwarashwanye ishe muhagarika kurwana umva umbwire rero niba udashobora kumbwira ukuri ngo umbwire impamvu uriya mukobwa yari ari hano n'impamvu yitwaye kuriya be ntabwo bizavamo pe shiri ntabwo nyizera kuko yizera nibyo naboneye hano come on shu icyizere cyarayoyotse ku rwego please calm down gerageza ureke kunkoraho wanjye ntabwo byo bibaye please baby nyumva sibyo wikomeza ibintu wiremereza ntabwo uzongera kumubona sha's gone urumva byoroshye bibirwa nta bikaze birimo ese ubwiye aba ari wowe akaba ari unsanga na base ibintu ntuho ninde baby mwana yasi